gombaga kubona ukakireka rimwe na rimwe ukagiha undi sibyo rero njye nafashe icyemezo ndavuga ne ku manywa ntibiri bunkundire izo mbaraga nigiye maze mu rugo zo gufata ibiryo nkateka sinumve ko umunyu urimo zo gufata amasengesho ntari imbere y'Imana ngo mbe nsenga ntago biri bukunde ndavuga ari kubwo abandi biyiriza ku manywa nanjye ndayakora nirize ninjoro ibyo kurya bya ninjoro ndabifite ariko ndaza kwiriza ninjoro shimye Imana ko muri uwo mugambi muri iyo ntego nafashe Imana yangiriye neza haleluya muri babandi bose Imana yavugaga kugire neza nanjye ndimo hari ibyo nabonye ntari mfite hari imiryango Imana yafunguye hari imyenda yanyishyuriye haleluya Imana ihabwe icyubahiro turirimbana indirimbo ya 81 mu gakiza ndabona abacuranzi n'abandi baririmbyi bagenzi banjye batari hano hafi nacyo ndabikora ndakumva makuru y'umurwa uri kura hatagera ibyago kandi umucyo n'umwana w'intama umusumbe nzawinjiramo haleluya nikomvuze impundu haleluya nzinjira mu murwa haleluya ndi hafi kujyayo umusumbe nzawinjiramo abasaja muri cyo gihu basaba bambaye imyenda yera babikiwe kambariza umusumbe nzawinjiramo haleluya haleluya nagushimikanya ijuru ijuru haleluya nagushidikanya mijuru mijuru ari umuntu
Alleluia. Indirimbo ndayikunda, ndayikunda cyane. Ariko ku muntu wese ujya mu ijuru nawe yakayikunze, kuko hari ikimukumbuza. Ariko umuntu ukiri hano ku isi udatekereza ko umunsi umwe azayivamo, aba yumva akunda mu kumva amakuru ya za BBC na za M23, amakuru y'umurwa wo mu ijuru ntago ayitaho, sibyo? Buri wese n'amakuru ashaka kumva. Shimye Imana rero, iyi ndirimbo ndayikunda cyane kandi hari aho imvana. Impamvu igiraho imvana n'aho injyana ni uko hari amakuru mba mbona hanze cyangwa numva hanze, ariko nakumva amakuru y'umurwa atandukanye n'ayandi numva, ayo makuru numvishe y'umurwa akaba impamo kurenza ari yayandi numvishe. Amen. Haleluya. Niyo mpamvu uzasanga uyu munsi batangaza ibintu ariko Imana ikakubwira ibinyuranye n'ibyo batangaje. Haleluya. Cyangwa ukumva hari imigambi Satani afite, Imana ikakubwira uburyo migambi itazanasohora ku buzima bwawe. Rero niyo mpamvu nkunda aya makuru. Iyo tugeze hano twumva amakuru, tukamenya ibiri imbere, tukamenya uko tugomba kwitwara, ukamenya n'uburyo ushyiramo imbaraga. Rero iyo utamenya amakuru, njya nkunda kubwira abantu ngo turi mu rugamba, turi ku rugamba, turi mu masiganwa, ariko ugomba kumenya ibirometero ugomba kwiruka muri uko kwezi, ugomba kumenya imyitozo ugomba gukora muri uko kwezi, itandukanye n'ukwezi kwashize, itandukanye n'umwaka washize, ugomba kumenya imbaraga wambara kubera urugamba urimo. Haleluya. Kuko ikintu kitwica abarokore, tujya twumva yuko ukabona ko ushize wasenza yitatu, ukabona biciyemo, ukagira ngo n'ubutaha nuko bizagenda. Kandi wenda urugamba ugiyemo rusaba amasengesho y'iminsi irindwi. Mwari mubizi. Ukabona urugamba watsinze wiyirize ubusa umunsi umwe, ukagira ngo ni kubw'ubutaha uzarutsinda. Biragusaba indi minsi itatu yo kugira ngo urwo rugamba urutsinde. Sibyo? Haleluya. Rero nshimye Imana ko hari ibintu yakoze kuri njye no kuri bene data, kandi ijambo tugiye kwiga ni ijambo rivuga mu kugutitiriza. Nimba nta kintu wabonye nk'ikimenyetso ku by'Imana yatubwiye, warakoze ariya masengesho. Niwishinge abandi bamaze kwakira, komeza utitirize. Haleluya. Ahari wowe ni ku munsi wa 14, ahari ni ku munsi wa 21. Haleluya. Ahari ni ku munsi wa 40. Wowe nugendere kuri ritime y'abandi ngo uvuge ngo byanze. Haleluya. Imana ni imwe dukorera ku bayizera, niyo mpamvu utakwiriye gucika intege. Nuze rero kwishinga abandi, hari umuntu Imana ibwira ikintu igahita igikora ako kanya, kubera ko wenda amaze igihe yagitegereje. Urumva? Amaze igihe atitiriza Imana, Imana ikavuga ati n'uyu munsi ubwo yaje reka ngikemure. Haleluya. Kuko nta kinanira Imana mu gihe cyashyizweho nayo. Amen. Rero ntuze kugira ubwoba cyangwa nkuzaniye inkuru yo kugira ngo ukomeze utitirize. Nimba uzi neza ko igisubizo cyawe kiri ku Mana, nimba uzi neza yuko ku bwawe no ku muryango wawe no ku bw'imbaraga zawe n'ubushobozi n'amashuri n'ubwenge bwawe bitakunda, komeza utitirize. Bijya bikunda, bijya bikunda. Deo twagiye ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka ibice 18
Leo murongo wa mbere some na titre Titre yavuze ngo umugani w'umucamanza n'umpfakazi wamutitirije abacira umugani wo kubigisha ko bakwiriye gusenga iteka ntibarambirwe arababwira ati hariho umucamanza mu mudugudu umwe utubaha Imana ntiyite ku bantu muri uwo mudugudu harimo umupfakazi aramusanga aramubwira ati ndengera ku mwanzi wanjye amara iminsi atemera ariko aho ageze aribwira ati nubwo nubaha Imana kandi sinite ku bantu ariko kuko uyu mupfakazi ndoje ndamurengera ngo adahoraza iminsi yose akandushya nuko umwami Yesu arabaza ati nimwumvise ibyo umucamanza ukiranirwa yavuze ubwo bibaye bityo Imana siyo ntizarengeye intore zayo zihitakira ku manywa na nijoro mbese yazirangarana ndababwira yuko izazirengera vuba ariko umwana w'umuntu naza mbese azasanga kwizera kukiri mu isi akire neza ijambo ry'Imana hano harimo inkuru y'abantu babiri umupfakazi n'umucamanza igisubizo cy'umupfakazi kiri ku mucamanza kandi umucamanza we kubwe nta yiteguye gufasha uyu mupfakazi ariko umupfakazi azi neza ko igisubizo cye kiri ku mucamanza umucamanza afite ubushobozi bwo gukemura ikibazo cye kandi umupfakazi nta handi abona yabariza noneho Yesu yabivanye mu mugani noneho abitubwira yeruye niba umucamanza utarabikoreye ko yubaha Imana utarabikoreye ko yubashyurira umupfakazi akabikora kubera ko umupfakazi amutitirije umupfakazi yahishuriwe ko nta handi hari igisubizo cye ese warahishuriwe ko igisubizo cyawe kiri ku Mana cyangwa uracyafite ahandi hantu urimo gushakira umuntu reka mbabwize ukuri umuntu uzi neza ko afite intumbero nk'uko Pastor Emmanuel yahoze abitubwira ngo umuntu ufite icyo ashaka ntago afata icyo abonye uyu mupfakazi yirinze gufata icyo abonye yirinze kujya mu baturanyi yirinda nubwo yari umupfakazi wenda ntiyarabuze muramuwe baramube cyangwa baramukazi be yabwira wenda ngo bamugireyo akavuga ati hari ukuntu ibintu bikunanira wareba umuntu cyangwa ukabona nimuziranye ugahita uvuga ati reka numa yo Joseph baraziranye ibyo si bisanzwe mu buzima ntibadufashe se muri ubwo buryo iyo ubona wenda nk'umuyobozi w'umudugudu wenda aziranye na Joseph cyane ugenda witwaje Joseph cyangwa ukamutumayo biroroha cyane ko yamusobanura ikibazo ufite sibyo cyangwa akaba yanamwakira vuba ariko umupfakazi yarebye hirya no hino aravuga ati simfite umugabo ngo arajya kumbariza simfite umugabo ngo arajya guhangana n'uriya muntu simfite umugabo ngo arajya kumfasha ndetse ajya no kubwira umuryango we ibyo uriya mucamanza akenera tubimuha ariko adukemurira ikibazo arangije aravuga ati ngewe uyu ni umucamanza yabiherewe ububasha yabiherewe ubushobozi kandi yiteguriye kumfasha umupfakazi yasubiragayo ajyanye ibintu bishya haleluya nyemerera ujye uza mu nzu y'Imana uzanye ibintu bishya ngo kuvuga amagambo tuyasubiramo ahari uvuge utubushize nari nihanye nari nasenze niyirije ariko uyu munsi ko maze iyindi minsi ngaye Mana urambona ute ko naje ngusaba iki ese urabona ubundi ngikwiriye uzana ibintu bishya imbere y'Imana nturorere gutitiriza Imana kugeza igihe ikemuye ikibazo cyawe kandi kagikemura neza ariko niba niyo mpamvu abantu turambirwa tujya tubona umukobwa ugasanga ngo yarambiwe gutegereza
yangiza bakamutera inda ndetse agashyiraho n'igihe buruzi ko abantu benshi bishyiraho igihe ngo ntago nzamara imyaka 30 ngo ningira 35 narabona umugabo nzabyara urabyara umuruho ukurikirana abantu bishyiriraho igihe ariko umupfakazi yaravuze ati sinzi igihe ikibazo cyanjye kizakemukira ariko nta nubwo nzarorera gutitiriza ikibazo cyanjye kidakemutse ntago yarazi igihe azabonera igisubizo ntago tuzi igihe Imana idutabarira niyo mpamvu basobanukiwe usenga kuwa gatatu kuwa gatanu ukaza ku cyumweru ukaza washaka kujya mu materaniro atatu ukavuga ati mpaka igihe nza kumvira Imana nza kubona mu buzima bwanjye hari impinduka kandi impinduka ntago izamo amafaranga impinduka ibanza kuza ku muntu mu mutima we agahinduka akamenya guca bugufi akamenya kwihangana akamenya kubabarira akamenya kwizera Imana haleluya iyi nkuru iri jambo narihawe kuva kera igihe batangiriye kumbwira ngo nzabwirize ndavuga turi mu masengesho ndavuga ni mbonye ijambo rijyanye n'amasengesho turimo ariko si cyo gihe Imana yashaka ko ndibwirize Imana irashaka ko dukomeza kuza Imana ikadutabara amasengesho ari banguka ngo utabare hari abakomeje nushaka ukomeze banguka ngo utabare kugeza igihe Imana igutabariye ukavuga ati ngiye banguka ngo utabare yanjye yagezweho mu kwezi uku kwezi niko nabonye Imana intabariramo nubwo amasengesho yamaze icyumweru ariko ngiyewe Imana yanabaye nyuma y'amezi abiri nakomeje gutitiriza nakomeje kugenda ngo Imana intabare haleluya kuko dufite ijambo ry'umwaka tugenderamo ry'uko igihe cyo kuba mu butayu cyo kuzenguruka gihagije haleluya siko hari abantu bamaze igihe bazenguruka akaterana ariko adahinduka uwo muntu akomeza azenguruka kuko ikintu kibanza ku Mana nuko ishaka kubanza guhinduka ariko urazenguruka ukazenguruka ku misozi ukazenguruka mu byumba ariko ntago wigeze uhinduka uzazenguruka mpaka umenye kugomba guhinduka Imana nayo igahindura amateka yawe haleluya ukigenda bakaguka bakaba mu mabere ukigenda bakagukubita ku mabuno ukigenda ukareba amaprono kuri telefone bikagutera irari ry'ubusambanyi ntago wigeze uhinduka wahinduye ahantu wahinduye iseta ariko wowe ntago wigeze uhinduka ibyo rero nta kintu bivuze uzakomeza cyo koruze wuzuze intebe ariko still uracya we ushobora kuba utinya kujya ku muhanda wenda wahoze ku muhanda ariko usambanira kuri telefone nta byahinduka kuri wowe utabanje guhinduka nta nubwo wa wundi mwari kumwe hariya yahinduka buri gihe ahora gucira urubanza avuga ko atakwifuza kuba umurokore nkawe buri gihe ahora avuga ko atakwifuza kuba umuririmbyi nkawe buri gihe ahora avuga ko ataba umushumba nkawe buri gihe ahora avuga ko ataba umuvugabutumwa nkawe buri gihe ahora avuga ko ataba umuhanuzi nkawe haleluya haleluya dukeneye guhinduka no mu myumvire no mu mikorere haleluya umupfakazi umupfakazi yaranshimishije ako uzi kuba utazi ikibazo ko kiri bukemuke uzi kuba umuntu yarakweruriye ko adashobora kugufasha ariko ugakomeza kujya kumureba ibyo bintu murabyumva uzi umuntu akubwira ati mva imbere uwo ninde ukomanga ni nyiramana nasoke nagende nyiramana akagenda uwo ninde wazanye icyifuzo ni Clemence ariko ko bidahinduka Clemence akagaruka Imana ikakubwira ati nkukijije kanseri ukagenda bakakubwira bati racyarimo kanaka kagaruka kavuga ati ngiye cyo nizeye ni rya jambo wambwiye haleluya agasubirayo ati genda hari abahita bavuga ngo njye sinzasubirayo kandi Imana yakubwiye ngo subirayo kugira ngo ugende usange kanseri iracyarimo irebe ukuntu uri bukomeze gusenga
Ireba ukuntu uri buvuga atari ko mwami weze ubugingo bwanjye nubwo napfa nzabona ishuri ikareba kuri bubivuge wamara kwatura iryo jambo ikavuga ngo ntago uzapfa uzarama haleluya ngutekerereza abantu ibyo Imana yakoze umupfakazi mwambore tukaba nk'abapfakazi ngo Imana ntago izareka kurengera intore zayo ni intore zayo ntago ari abataka bose intore zayo abantu bamaze guhitamo abantu bamaze gufata umwanzuro bahora bayitakira bayibwira ngo turembejwe n'ibyaha turembejwe n'intege nkeya dore nongeye nabisubiyemo ariko ntago nabishakaga ni karande zo mu miryango ni imyuka mibi banteza haleluya Imana ikavuga ati umuntu wanjye ararushye ngo ariko ngo umwana w'umuntu azasanga kwizera kukihari ese Yesu naza gutabara muri Bilivazi asasanga Petero nirakirimo ese Imana niza gutabara mu bantu baterana kuwa gatatu izasanga kanaka wasengeraga akaza kibasha gusenga ntiwaje nta n'akazi wabonye ese izasanga ukibasha gutitiriza ese izasanga nibasha kuvuga ubutumwa cyangwa nzavuga ngo ngewe ngo nsengera abantu ngo ibyanjye ntibihinduke ngo mbivuyemo ngiye kwirwariza abantu benshi bayobotse ku nzira za YouTube bagashyira ibintu bagashyira titiri imbere idahuye n'ibirimo imbere uwo muntu aba arimo kuvuga ubutumwa cyangwa n'ibyuza abashaka aba yarahisemo aba yarisemo inzira yo gucuruza sibyo ibindi aba yabishyize ku ruhande hari igihe tuza ukavuga ati ndaza kwemeza uyu munsi wenda ninza kubwiriza ndagerageza mbashe kwemeza haboneka byuzi nyinshi cyangwa abantu baze kunkurikirana ntago ndi intore y'Imana ndimo ndacuruza ariko intore y'Imana ibasha kuvuga ati Imana iri jambo nimba we warimaye haboneka abamama bahinduka bave mu byaha haboneka abakobwa bahinduka bave mu byaha haboneka abasore bahinduka bave mu byaha haleluya ubushize bahagurukije abantu bafite imyuka y'ubutinganyi mwabonye imbaga y'abagize uzimamba Imana hari igihe tugira ngo yacecetse kandi hari ibintu bizira biri hagati muri twebwe none yabona umuntu hari n'ukuntu ibona tutibwirije ikareba igasanga Clemence nigize umuntu umwere kandi hari ikintu kindiho ntabasha kuyaturira ikerura ikambwira ati uyu mwuka ukuriho emera witandukanye nawo mbasha kuguha umugisha buriya niko biba byagenze hari ugira ngo yabivuyemo ariko wa mwuka ukimugendaho ariko iyo amaze kubimenya amenya icyo asengera bya bindi yasengeraga buri munsi asengera umugore asengera umugabo atangira kwirukana wa mwuka w'ubutinganyi kugira ngo ubanze umuveho kugira ngo abone uko abona umugabo cyangwa umugore haleluya hari ibintu Imana ibishaka kugira ngo bibanze kuvaho ibone kutwakiriza ibyayo tuvuge ko ari iby'Imana njye mfite ubuhamya umwana wa mukuru wanjye yampaye bw'umuntu basengana ndetse ukora n'umurimo ariko ari umutinganyi ku buryo byageze aho biranamenyekana ngo ubu umugore we arenda kwigendera barenda gutandukana yakomeza asengera kuri ibyo bintu ashakira kuri ibyo bintu ariko urugo ntago rushobora kubaho ngo nta nubwo yiteguye rwose kubireka kandi ngo igihe kimwe yararwaye ngo bakajya batanga amatangazo ngo yewe ngo musengere kanaka ngo yaheze mu buriri ngo mujye kumushira ibyo kurya mumugaburire mumuhe ibintu ariko we yari azi ikiri murimo
yarazi ingaruka z'ibyo yagize gute yakoze rimwe na rimwe bazasengera abantu mwari rimwe na rimwe tujya tubana n'abantu rimwe na rimwe tukavuga ngo ibintu uko bitahinduka ariko ubwabo bafite ikibembe bafite ibibembe nubona umuntu yaciye bugufi nawe nciriye urubanza simvuze ngo impamvu utarasubizwa ngo ni ikibembe oya imana yo mu ijuru niyituzi niyo mucamanza niyizi impamvu ibyanjye bitaraba niyizi impamvu ibya bitaraba hari ikintu birimo kurema haleluya ubwo urumva barateranyije bajya kumufasha stire icyago kizagaruka cyikubye icyago kiza cyikubye ariko imana yatubwiye ijambo ry'imana ryatubwiye ngo intore zayo ziyitakira ku manywa na nijoro ngo ntago izabura kuzisubiza kuzitaho kuko ngo ntago imana yigeze twima umwana wayo ngo ntago izabura kumuduhana n'ibindi byose ufite umwana wayo ufite Yesu ufite ibindi byose mu gihe cyabyo igenda ibizana haleluya mu gihe cyabyo nukuvuga ngo iryo jambo rijya rimfasha ngo se ngo kuti ngo itimanye umwana wayo ngo izabura ite kumuguhana kumuduhana n'ibindi byose uzi ibindi byose izi byo nkwiriye izi byo ukwiriye ibyo nkwiriye si byo ukwiriye kuko iki ishaka ni uko ubugingo bwacu buba buzima hari ibyo utazigera ubona hari ibyo ntazigera mbona si byo haleluya nimba ishaka kuramira ubugingo bwacu hari ibyo nari mfite ntazigera kongera kubona haleluya nimba ibona ko bitatuma mbona ubugingo kandi gahunda yayo mishoni ya Yesu ari uko tubona ubugingo buhoraho imana rero iturengere umupfakazi abantu baramubwiraga ikintu gitangaje imana ishimwe hahirwa umuntu ufite intego mu bintu akora mu gusenga kwawe ugira intego mu gusenga kwawe ugira intego wirengagiza ibyo umubyeyi akubwira wirengagiza ibyo umugabo akubwira wirengagiza ibyo abaturanyi bakubwira wirengagiza ibyo abo musengana bakubwira n'abo mubana muri korali haleluya n'abo tubana muri pastorali ubu njye mfite umuhamagaro imana yampamagariye ninkuvaho nzaba mvuye ku bushake bw'imana imana ihamagaye benshi ihamagaye abakozi bayo ku murimo benshi ariko wowe ufite uko iguhamagaye haleluya korera mu muhamagaro iguhamagayemo wikwishinga abandi bantu haleluya tujya tugira ikibazo ukaba mu rusengero wenda imana yakubwiye ati mwuka w'imana yakuganirije ngo uze kuzinduka ugasanga umuntu wenda kanjye guca kuri Janine ugasanga arakiryamiye ugategereza Janine kandi wavuye iwanyu saa kumi n'ebyiri urumva wavuye iwanyu saa kumi n'ebyiri ukajya gutegereza Janine akakubwira ati ngwino tube turyamye mukajya muri nsabi mwamara kujya muri nsabi yasohotse uwo munsi mukaza kuza saa munani ngo n'ubundi ngo niyo masaha meza ngo abantu nibwo baba bamaze kuza wataye intego yawe kandi wenda Janine we azi neza yuko kuza hano ari ukugira ngo arangize umuhango iby'agakiza nta birimo nawe abigukuyemo murumva ibintu bijya bitubaho murumva ibintu bijya bitubaho ukaza hano imana irimo kugupima ngo urebe ko wumvira bakaza bakakwicaza ari inyuma wenda utuwe wicara ku ntebe ya kabiri ngo uyu se ko anyicaze hano ngo mu protokole niwe mwiza ngo amaze kumenyera ahantu nicara imana yashatse ko wicara hariya ntuharangarire ya ntebe ya kabiri wajyaga wirirwa urangaye irashaka ujya hariya kugira ngo uze gukomeza gutumbira utaza kurangara warangiza ugacumuzwa n'intebe ugatahiraho ariko umupfakazi siko yabigenje yaravuze ati njyewe ndabizi siyubaha imana wenda ngo aravuga ngo arangirire imbabazi ndabizi ko nta mafaranga mfite yo kumuhereza ngo mfashe
wenda umuti w'ikaramu ntawo mfite ntawo kumvuganira bose birirwa banseka ariko nzajya muri rwa rugo mpaka nzamutitiriza nzajya ngenda mu gitondo saa mbiri ejo ngenda saa kumi ejo bundi ngenda saa moya z'ijoro ngenda nkomanga mpfa kuba nzi ko ahari gusa nzajya njyayo ageze aho ngo umucamanza aravuga ati mva simbikoreye bibiliya bitubwira neza nubwo ntubaha imana nta nubwo nubaha abantu sinabatinya bahora babona uriya mupfakazi ariko buri munsi mba nafatishije igitotsi bakankomangira ngo hari umuntu unshaka buri munsi mba ndimo kwirebera filime bakambwira ngo umuntu aranshaka buri munsi mba nivuganira n'umuntu kuri telefone bakambwira ngo umuntu aranshaka umva ndasohotse wa mupfakazi urashaka iki urabona rwose mfite ikibanza icyo nagombaga gukuramo udufaranga umugabo wanjye yarapfuye none nacyo barakinyatse agahita yandikira urwandiko irukanka ugende kwa mudugudu ugende agire gute aguhe ibyawe kandi bikemuke akabwira mudugudu sinshaka kongera kugira gute kumubona uwo muntu mukemura ikibazo cye nimba nta n'ibihari mumushakire ahandi mujya kuhagura mumuhereze sinshaka kongera kumva ikibazo cye haleluya ni uko nguko imana ijya inyura mu bahanuzi kavuga ati petero nira amaze igihe anze imbere naramupimye nsanga atagisambana naramupimye nsanga atakiba naramupimye nsanga amagambo yarayaretse ubushize yaje hano yarashayishije ariko umunsi yafashe icyemezo icya mbere yahise areka gusambana asezerera wa musore icya kabiri yafashe icyemezo cyo kuzajya aza gusenga icya gatatu yajyaga akererwa mu materaniro aje gusenga ariko ubwo aheruka kumva ijambo ry'imana yafashe icyemezo ko azajya azinduka haleluya ubutaha yagambiriye yuko azajya atanga icya cumi n'amaturo none petero nira namupimye imyaka itatu amaze asenga imyaka itanu amaze aza mu nzu yanjye haleluya petero nira yarahindutse petero nira yabaye umwana wanjye petero nira arimo kwera imbuto petero nira arimo aravuga ubutumwa petero nira ntiyakira ibisubizo bye haleluya haleluya uko niko tuza uko uje mu gitondo ukavuga uti iki nacyo cyari cyananiye none mana nshoboza nyireke umuntu akazana icyifuzo akavuga ati mana nubwo ntagisambana ariko narebaga amafilime buri gihe tugasambanira kuri telefone cyangwa akambwira ngo ampaye bizu gusa ariko sinsambane ariko n'uyu munsi mfashe icyemezo noneho nta n'umuntu nzongera gusoma atari umugabo wanjye atari fiyanse wanjye agafata icyemezo ndakubwiza ukuri uwiteka aradusuzuma uwiteka agadupima areba ikigero tugezeho twizera areba ikigero tugezeho duca bugufi areba ikigero tugezeho tubabarira abandi yangiza natwe akatubabarira haleluya ese turashaka ibyo tutakorera abandi uraba utaragera ku kigero cyo kubabarira abandi ugashaka imana ikubabarire uraba utarababarira umugabo waguteye inda buri munsi wirirwa umwifuriza ibibi ari papa w'umwana wawe ngo imana ikubabarire uguhe umugabo uriya se we mwabyaranye wabanje ukamubabarira ukajya umusabira umugisha haleluya ukamusabira umugisha kugira ngo imana izamutere imusange imutere gukunda umwana we kabone n'ubwo we mutabashije kubana haleluya kandi hari umuntu ndimo kubwira uraba utaragera kuri icyo kigero wa wundi se ni mushwana ntuzamumeneho amazi banza ugere ku kigero cyo kubabarira uriya haleluya aba n'impinduka wagize nangize avuga ati uriya muntu naramuhemukiye none umwana wanjye ngiye kumwitaho hari n'abantu bita ku bantu ukavuga ati twarabyaranye rwose ntago nubwo tutabanye icyo nshoboye nzakigufasha
kubera iki arareba agasanga nta nduru yamuzanyeho nubwo tujya gutabaza abantu ariko ntihago baba barabidutumye sibyo ra amahitamo yacu mabi ntitukabigereka ku bandi amahitamo yacu mabi ajya ahindurwa n'ayandi mahitamo meza twahisemo twageze imbere y'Imana haleluya amahitamo meza y'umuntu w'umukuri w'umukristo ajya atera Imana kumutabara atitaye ku bindi byose umwana wabagahinduka ubwoko atari kuba ubwoko haleluya umwana wawe Imana ikamumugisha byagaragaraga ko atari umunyamugisha haleluya dufite ngenge ntangarira Imana umwana ajya avuka se na nyina bakamuta kandi bariho si ikibazo cy'ubupfubyi ise ajya muta akishakira undi bikarangira nyina yarangiza akamuta akajya gushaka undi mugabo umwana agahera hagati yahamagara ati mama ati ndakwiyamye nago ni mama wawe njyewe nitwa Clemence ibyo kumbwira ngo ni mama wawe utuma umugabo azanta nago mbishaka umwana ibaze uwo mwana namwe nimumbwire ibaze uwo mwana ariko uwo mwana Imana ikareba njya mbibona hano mu materaniro ikareba uwo mwana Imana ikamuvugaho haleluya ikareba uwo mwana Imana ikamuvugaho kandi akazasigara atunze se na nyina di nubwo bamutaye nubwo batigeze kumumenya Imana ni nziza ntago izareka intore zayo zitakira ku manywa na nijoro gerageza ube mu ntore z'Imana gerageza ube mu bantu Imana ibone ikishimira gerageza uboneka mu bantu bateranye uyu munsi kuri liste ku rutonde rw'Imana uruboneka uyu munsi kubera ko ngo abana b'Imana iyo bateranye baganira ngo igitabo cy'urwibutso kirabumburwa ese ni kangaye iya gatatu yose igitabo cy'Imana cyarabumbuwe mu magambo wavuze cyarabumbuwe mu isengesho ryawe cyarabumbuwe mu guterana kwawe cyarabumbuwe mu kuba wikiye mu rusengero cyabumbuwe mu kubwiriza kwanjye cyabumbuwe rega turakora tukazahembwa ngo abantu babiba bibagoye nta muntu biba byoroshye akenshi abari mu mvura akenshi bari mama sinda ari mu zuba sibyo bagahinga nta muhinzi urumbya ngo avuge ngo nararumbije tujya turumbya igihe cyose umaze ukwezi uterana ariko utabanje gukora ibibanza sibyo ugaterana ubizi neza kuri busubire ukiba ugaterana uzi kuri busubire ukabeshya ugaterana uzi kuri busubire ukavuga amagambo ziko njya ntangara tujya twiga ijambo ry'Imana rikavuga no kubanyamagambo ariko wa muntu satani yafunze agasubira akajya kuvuga amagambo ugasanga umuntu utabaye mu iteraniro arimo arakubwira ibyabayemo kandi yararimo kandi Imana buriba yamanuye iryo jambo ngo irebe ko wa muntu yahindukira nawe ikamugirira neza haleluya reka dusoreze mu ijambo ndabifuriza gutitiriza ndabikunda cyane nukuri naratitirije muri iki cyumweru ndavuga Imana ndabana n'abandi uko bisa kose ko nari nafashe icyemezo gikomeye ndavuga ni nibiba ngombwa nzajya ndara bitotsi bya nijoro by'iminsi irindwi ndaza kubyiyima ariko Imana igira neza iyo wagambiriye neza ifite ukundi igucira inzira ikakoroherezamo hari abonaga icyo cyumweru cyose narara mu rugo narara mu nzu hari ibindi byari kwangirika iravuga ati kubera ko wagambiriye ibingibi reka nkubohore uzajya ujyayo kandi ugaruka unatahe haleluya Imana ishimwe mujye mugambirira neza sibyo njye nkunda kuburana n'abantu nkabakarira cyane iyo umuntu ambwira ngo ibintu nibishoboka abayobozi b'imiryango barabizi kuko inshuro nyinshi basaba abantu nabyo ibyo babona badafite
ariko ayo ni amaso y'umubiri mu buryo bw'umwuka bajya baba babifite ahubwo bakagira ubwoba cyangwa bakagira intege nkeya kuko ihariko si Imana itakora ntabwo ushobora kuguhagarika imbere y'abantu udafite icyo kubaha haleluya ntabwo bibaho nishaka kuguha kuyobora abantu barenze umwe udafite icyo kubamarira ubu gifite kandi inshuro nyinshi njya mbona bigenda neza kubemera inama twagiye sibyo deo umuryango wawe umeze neza ariko mu minsi ya mbere wabonaga ahora twavugana ni sibiko mutabikoze ariko nukuru urabizimu abantu ni bakeya ntago rwose umuryango wacu avuga nta bukeya nta bwinshi ahubwo abo bakeya ubwo bushobozi bubarimo haleluya hari abandi se hari umuntu ukora muri banke cyangwa hari uwo muri beneri yabazaniye se cyangwa hari umucuruzi ufite amadepo ufite amasitasiyo yabazaniye haleluya icyo gukora mwakoze nicyo cyatumye imiryango ifunguka ibintu mugatangira no kugira iyerekwa ahubwo ry'ibintu mwakora mu rusengero haleluya nuko Imana ijya itugenza nuko Imana ijya idukorera abantu twabanye cyane hano barabizi igihe kimwe najyaga mbwira Imana ngo ubu uzamfasha nanjye basi mbe nagura n'umugati mu rugo kubona kuva kera namye ntunzwe n'umugabo naho ngize ngo anshingiye business itangiye kugenda nanjye nagira icyo nkora nkaha ukaba uyimvanyemo ngo urashaka ko ngukorera none ukaba ureba ibintu birimo gukomera njyewe ubu nanjye hari ikintu nakora nkaza gutahana umugati w'abana bakavuga ati bazanye umugati ariko Imana irakomeye Imana irashoboye Imana igira neza Imana igira neza haleluya Imana ijya ibikora tutasabirije tutavugije induru Imana ikabikora cyokora uko ibigenza n'uko ibikora subimbaze hari umuririmbyi wuzuye umwuka aravuga ngo sinzi uko ubigenza sinzi n'uko bikora ngo icyo nzi ni kimwe n'uko mbona iyo utegetse ibintu byose bitungana haleluya ubirategeka buri muntu wese waje guterana ifite icyo yamugeneye ifite ukuntu ibyiri bubitunganye rero ubwo ntiwabimbaza haleluya nubwo mbahagaze imbere ifite ukuntu buri wese imusubiza akanyurwa haleluya niyo mpamvu uwo muririmbyi yabivuze gutyo Pastor Emmanuel yabivuze neza hari igihe Imana ibona kwiguhaye amafaranga utagura inyama wenda n'urugero kandi Imana ibona ukeneye vitamine iva mu nyama sibyo ikabona n'ushobora kugura agakarito k'amata wanywa mu cyumweru cyose kandi ibona uyakeneye ibona icyo ukeneye proteine ziri mu mata yarangiza ikavuga ati rero uriya nimuha amafaranga ntabwo ari bubigure reka rero umuntu amuzanira agakarito k'amata ukayanywa wiciraguraho uvuga ati ariko si ubu amata biravamo nta n'isukari mfite ngo nkore icyayi bitubuke none si ubu ninyanywa arahita ashira yanywa ashire kuko n'ubundi ntayo wari utegereje ubu ngende muri sisiteme najyaga mbikora nkavuga ngo ubwo ngo namenye ubwenge ngo nanjye ngo umenye ngo impamvu ngo nabone amafaranga ngo nzikwaye uzi ukuntu byangenderaga se ngo impamvu na hakabigenje nkabura n'umwenda wo kuza gusenga kandi amafaranga narayabonye uzi ukuntu byange bingendera se nshobora kubona ibihumbi icumi nkahita mbona umuntu ngomba guha bibiri nkahita mbona umuntu ngomba guha 500 nkahita mbona ngomba gushyira ikarite ko ntazi aho nzakura ayandi nkabona arashize nkavuga ku buntu ubundi ubu ngende tayari
iyi sinyatsi ubundi ubu iyi sinyatsi kandi njyewe ibyifuzo byanjye mba numva Imana nimpiki mba mfite abantu ngomba gukorera ibintu kuri liste ngomba ntabwo nyamvuga ngo bubu ngo nziza ngo cyangwa ngo super wax ibyo narabyambaye birangije biragira ibyabyo birarangira ubundi rero na London no kugira ngo nzayigure ntago byoroshye ni ukuri kose mfite umushuti wanjye yangiriye n'inama nanjye numva niyo abata ariko se wowe basi nubona udufaranga dore London ntago ihenda wajya kudodeshamo n'amagakanda ndavuga ni inama niyo ariko ndayabona nkahita mbona ikintu ngomba gukora nkahita mvuga ati se mama hari umuntu Imana yanegetse guha bibiri we ubwo nkatangira kuvuga ati Imana bya bibiri wa muntu rwose ngomba kubimuha nkaba ari uwo mutwaro ngira ariko mbona Imana ibinkorera nanjye ibyo nkeneye urumva ikabimu nkageze ku rwego yabonye ko ibyo bintu nyine n'ibindi mbikeneye ubu njya nambara imyenda abantu banguriye njya nambara inkweto abantu banguriye urwo rwego ariko kubera iki Imana igeze igihe cyo kubona ko ibyo bintu bikwiriye nibyikuzanira haleluya nukavuga ngo kubera iki nta gihe cy'Imana kirenga haleluya abantu bafite kwibeshya nta gihe cy'Imana kirenga iyo ukomeje gutitiriza ugakomeza kwegera Imana nta Imana yo igirebe igasanga mu bintu uzi ibyifuzo tugira ubu ngubu watungura rise ngo inshuro nyinshi Imana ntidutungura ngo twandike ibyifuzo bitatu hari umuntu wari wabyandika no mu munota umwe uzi impamvu amara akanya atarandika biba byamubanye byinshi akaburamo bitatu yatoranye kandi hari igihe Imana ibipimye ivuga ati reka ndebe uyu nguyu ko mu cyifuzo cya mbere ashyiramo ubugingo reka ndebe mu cyifuzo cya mbere ko ashyiramo ko namuha imbaraga zo gukomeza runo rugendo mbamene ibanga nyamara kuko ibintu by'ibizabiduha ariko imbaraga zo kugera kuri uriya munsi wanyu izo tuzikura ku Mana ntago tuzikura mu miceri no mu mafiriti twirirwa dusaba izo ntago tuzikura mu madiplome nushyira imbere ushaka kuba na doktora iyo doktora ishobora kuzakurimbuza murabizi neza ahubwo shyira imbere ikintu Imana yavuze yaravuze ngo dushake ubwami bwayo no gukiranuka kose nindi ujya uvuga ati Mana wamfashije ko mu byifuzo igitubwira ngo twandike ko ntajya ntanga icya cumi wamfashije ukama imbaraga nkajya ntanga icya cumi icya cumi egare ko injyanye n'inyatsi biva mu byawe ariko ugasanga Mana nyizi inyatsi kandi umuvumo kuriwo n'Imana yawukuvumye kuko Bibiliya ivuga yuko ngo bayimye ibyayo ngo bavumwa bose uko bangana ngo bavumwa wa muvumo wasanga iriteraniro turiho umuvumo abantu birirwa badusengera apostle yirirwa dusengera kandi iteraniro turiho umuvumo nibangaye bagira icyifuzo kizima ngo dushake ubwami bw'Imana ntabwo ijambo ry'Imana ryivuguruza ngo no gukiranuka kose haleluya Imana itugirire neza baroko ni ukuri kose ntabwo uzajya guhangana n'umuntu wica umunzani urumva hariya muri shike cyangwa hariya cyangwa umuntu ufite ukuntu abigenza ntabwo mwahangana wowe ibyo ukora udatangamo icya cumi n'amaturo kandi warabikuye ku Mana ntabwo mushobora guhangana azazana byami ndavanye mu bapfumu ntabwo azaguha amahoro haleluya ntabwo azigera guha amahoro ariko nuvuga uti ibi bintu n'ubundi nabikuye mu nzu yawe na bitanu nabonye by'inyungu ni wowe wabimpesheje
kuko njye ntago nagiye kumusebya ntago nagiye kumugambanira nta kindi nakoze 500 ngayo ndayaguhaye wirwarize haleluya njya numva abantu bambwira amakuru ngo buriya abadive bakunda gukora cyane bikagenda neza kandi kwa gatandatu nibakora kandi niyo minsi abantu bacuruzaho cyane sibyo ariko ngo abadive bize gutanga icyacumi icyacumi egare ko indyanye n'inyatsi biva mu byawe ntago ari amasengesho menshi haleluya iminota reka dusoze vuba vuba ndabona iminota nayiso nayimaze ntabwo narebye isaha reka dusome ijambo ry'imana riri muri Yesaya 54 umurongo wa 14 kugeza ku wa 17 some vuba n'abandi baze bakora umurimo Yesaya 54:14 aravuze ngo uzakomezwa no gukiranuka agahato kazakuba kure kuko utazatinya uzaba kure y'ibiteye ubwoba kuko bitazakwegera ahari bazaterana ariko sijye uzabo bateranije uza gukoraniraho wese azagwa ariho wazize dore nije ure mu mucuzi uvugutira umuriro w'amakara agakuramo icyuma akoresha umurimo we kandi umurimbuzi namuremeye kurimbura ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira ikigutwara amen kandi ururimi rwose tuzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda ibyo nibyo murage w'abagaragu b'Uwiteka kandi uko niko gukiranuka kwabo guturuka aho ndi ni ku Uwiteka avuga mwakire neza ijambo ry'Imana uzakomezwa no gukiranuka haleluya ntabwo nzakomezwa nuko nitwa ahubwo muri uyu murimo no mu nshingano nahawe ikizatuma nkomerezwamo cyangwa nkomereramo ni uko nzakomeza gukiranukira Imana haleluya ikizatuma ukomera muri believers ikizatuma ukomera muri inzira y'agakiza ni uko uzakiranukira Imana haleluya kandi muri ibyo byose ngo agahato kazagira gute kazakuba kure kubera ko uzajya ukora ibintu abantu bataguhase uzajya uprotokora kubera kuzi kuzi ari umuhamagaro wawe ntago bazaguhata inshuro nyinshi tujya dukora ibintu baduhase cyangwa ugakora ibintu kubera ko baguhendahenze bagusabye kandi byitwa ko ari inshingano zawe njye njya mbibona ugasanga barahamagaye ngo baririmbye nibaze sha kamvuga izina ntazi Sara nizera ko ntawe urimo Sara kaguma yiyicariye sibyo kugeza igihe Sara bavugiye muri mikoro Sara haguruka ufate mikoro uririmbe ibyo ni agahato ariko agahato buriya ntacyo kamarira umuntu bagahase ngo akore ikintu mwari mubizi nabyo niba wumva ikirere urimo ubuzima urimo reka kuza kutubeshya ubwo Imana ati ndumva nacitse intege nta n'indirimbo iri muri njyewe ngiye kuguma nicare cyo kora uyu munsi umpa imbaraga unyuzuze umwuka wera kugira ngo ubutanzaririmbe meze neza ariko nimba bahamagaye Sara bahamagaye abaririmbyi kubera ko yiyizi akanga guhaguruka hari n'igihe abantu batumva ko babahamagaye sibyo wa mwuka urangaza uyo by'abantu wamugezeho nta muntu satana atinya reka mbibabwire urwego rwose umuntu agezeho satana mutera bitewe n'urwego ariwe haleluya ugasanga Sara baramuhamagaye kandi yaratuwaga imbere ahagarara hano tukanafashwa cyane Sara nubwo bamuhamagaye yaje Sara araza kujya inyuma y'abandi bajye baririmba
ageraho ajya ku gitero cya gatatu barimo kuririmba indirimbo yo mu gitabo noneho kuko yahagurutse nta kimurimo aravangira na babandi bari bibere hano reka mbagira inama mujye muhaguruka muri batanu muririmbe muhaguruka muri babiri muririmbe nitugera hano turi babiri tuza dusenge imbaraga z'umwuka wera zimanuke imana yohereza abivanye hariya kandi igi bikora bazi bagirire neza abitwa ko ari ababelievers abitwa ko bakorera mu murimo uwo mwaka urangire ajya avuga ngo ntacyo yabonye kandi atarahari niyo nama mbagiriye mwa bakozi b'imana nuza gusenga ugasanga mwarimu atayoboye ugasanga wanda petero ari wowe wayoboye uvuga ati mana icyo uri bunyuze muri uriya wayoboye umfashe umutima wanjye ahari ni wowe wantumye uyu munsi haleluya atangira noneho zacati uzise uyu munsi ndabona nazi ibintu byahindutse urabona uraza ryari se ngenda hari ariko nta kigenda birakonje nta kintu kirimo abantu ni nk'abakeya none nta nubwo ari mwarimu sinzi aho yagiye na Clemence sinzi ahantu ari sinzi ibibazo bagize nanjye ndabona ngiye kwitahira ikigaragara poso ntari buze uko mbibona bigeze saa munani aposo ashobora kutaza ayiga mana we mbega agahinda hakaba undi muntu barangiye ngo muri believers imana irakora uwo muntu aza saa tatu cyangwa saa mbiri n'igice akabatanga hano akadutanga hano akaza akajya mu nguni mana we umbone mana we mbabarira n'iki ngiki mana mbabarira ubusinzi mbabarira musambanyi mana ngirira imbabazi akigira no mu nguni ngo atabanukira inzoga yanyweye ejo bundi imana ikavuga tumva nkugiriye neza nakubonye haleluya haleluya kubera ko afite icyamuzinduye kandi arataha akibonye haleluya buri munsi ujye ugira gahunda intego nshya ya buri munsi haleluya buri munsi ujye ugira intego ntukaze hano hari igihe njyewe ndangara nkaririra imana cyane nkavuga ni uyu munsi narangaye ariko nimba mu isaha imwe wigeze umbona ungirire imbabazi haleluya tujye turizwa n'uko twatakaje umwanya twarangaye imbere y'imana kuko yo niyigenzura niyo mugenzuzi nubwo twigira abagenzuzi ariko imana niyo mugenzuzi mukuru igenzura imitima yacu ikayimenya ariko ngo tuzakomezwa no gukiranuka haleluya ngo hari bazaterana neza buri munsi ntibaterana ariko umuntu utateranijwe n'imana njyewe nyambwira imana ni gahunda icya mbere ujye undinda gahunda utarimo sinka zijyemo ikindi cya kabiri kandi nzi neza ko ibintu utarimo udashyigikiye nubwo byaba bigaragara nk'ibiteye ubwoba ibyo ntabwo byahama haleluya ibintu imana itarimo njyewe ubu sinzi nimo ndagenda ninjira ku rundi rwego nkavuga ati ibi bintu nibwo bihindira nubwo byatutumbye hari ukuntu ibintu bitutumba ukavuga uti bigiye guturika nkavuga ni nubwo byatutumba bigaturika ibintu imana itarimo abantu bateranye batateranijwe n'uwiteka imana ibyo ntibikagutera ubwoba ngo bazaterana ibyo byo ni ihame ntuzabe hano uzi ko batazaterana ntuzaririmba utazi ko agatsiko k'abaririmbyi badashobora guterana bakakwigaho udahari haleluya uzi ko agatsiko k'abantu baterana bakakwigaho bagafata n'umwanzuro ariko abantu imana itateranyije ntibikagutera ubwoba ijya ibihindura mu masegonda makeya bakayoberwa uko byagenze haleluya ijya ibaca muri humye ntimukagire ubwoba
ngo bazaterana ariko ngo guterana kwabo abaye atari Uwiteka ubateranije. Nta kibazo biteye, bajye baterana inshuro nyinshi, bajye baterana inshuro nyinshi ngo baraterana bakakwita kuri ikibazo, nawe wakubura amaso ukabura ukwirwa, ngo izo ngorane zawe ziragira iherezo. Hari igiyuba mu kigerageza gikaze, abantu bakakuvuga ngo urajya he, bakakuvuga bongorerana ngo nibucya, ariko bugacya bukongera bugacya n'ejo bugacya. Iyo uri mu bibazo abantu ntibakuvugisha, nta n'uwaba yagucira kari ubutega, ariko Imana igukuye twaragusengeye cyane. Haleluya, amen, haleluya, amen. N'abantu baterana twese kandi bitubaho, ntihagire uwivanamo. Hari igihe umuntu aba yifitiye ikibazo akavuga atari kuriya, ni nayo mpamvu ntaheruka no gusenga. Uriya rwose biriya bintu birashoboka ko ari wowe wabyiteje, ariko ntago mu by'ukuri tuba tuzi neza ko aho ikibazo cyaturutse. Ariko ni iryo jambo nicyo ritubwira ngo Imana itateranyije abantu. Haleluya. Njye muri iki gihe maze nabonye abantu batateranyijwe n'Imana, afere yabo irapfa, irafeyiringa. Haleluya. Gahunda y'Imana ku buzima bwawe igakomeza, ntago twaba tukiriho. Rega ngo kandi intwaro yose ngo bacuriye kukurwanya, bivuze iki? Intwaro zaracuzwe, sibyo? Kandi n'ijambo ry'Imana rirabyemeza ngo umurimbuzi yaremewe kurimbura, sibyo? Kuko Imana yaramuremye. N'umurozi ni umuntu Imana yaremye, n'umurozi bava muri twebwe, bava mu miryango yacu, si abavandimwe bacu. None se urumva ataraba Imana yaremye? Mwavuye mu nda imwe, mwavuye mu muryango umwe, ni uwo kwa so wanyu, ni uwo kwa nyogosenge, ni umuturanyi, ni uwo mbese ni inshuti yawe. Ngo umurimbuzi Imana yamuremeye kurimbura, ngo ariko inkota yose yaracuzwe, yaracuzwe kandi yacuriwe wowe kukururimbura no kukurwanya, ngo ariko nta kizagutwara. Haleluya. Kandi ibyo bivuzwe n'ijambo ry'Uwiteka. Imana ibahe umugisha, mwakire neza ijambo ry'Imana. Reka mbasabe twongere Imana amashyi menshi. Tuzamurire Imana icyubahiro.